Yes, nitwa Umoza Kim. Tugiye kuzajya tubana mu kiganiro Pep Talk. Aho tuzajya tuganira n'abantu bamwe na bamwe bafite aho bavuye ndetse n'aho bageze muri ubuzima bwa buri munsi tubayemo. Mu buryo bwo gufasha sosiyete nyarwanda. Ikiganiro kikazajya gica ku Ireme TV online. Buri wa gatanu saa munani. Stay in touch. Yes, ni ikiganiro Pep Talk aho tuganira n'abantu bamwe na bamwe bafite aho bavuye ndetse n'aho bageze muri ubuzima bwa buri munsi tubayemo mu buryo bwo gufasha sosiyete nyarwanda. Uyu munsi turi kumwe n'umuntu n'umutumirwa twatumiye, afite byinshi yagezeho, afite aho yavuye, afite urugendo runini mu byo akora ndetse n'ubuzima bwe bwa buri munsi abayemo. Reka tumwakire atwibwire. Murakoze cyane. Nitwa Kijyana Yves Peter, ni amazina yanjye y'ababyeyi ko ari atatu. Nkaba rero ndi umuhanzi. Ndi umuhanzi mu byiciro bibiri bitandukanye. Ndi mu ruganda rwa sinema, aho mbarizwamo nk'umukinnyi by'umwihariko, kuko niyo nicyo kintu navuga kugera kuno munota amaze gusa nk'aho nshingamo imizi. Hanyuma no gutraininga cyangwa se gutoza abakinnyi muri sinema nyarwanda. Hanyuma rero maze imyaka igera nko muri uyu mwaka imyaka icumi, najya umwaka wa cumi n'umwe ndi muri sinema, kuko nabitangiye kera cyane nkiga za segonderi. Hanyuma rero nkaba nanone ndi mu kindi gice cya teatre. Muri teatre ho rero nkaba ndi umwe mu bantu navuga byibuze bamaze kugira wenda ibikorwa bitari bikeya cyangwa se bagaragaramo wenda byo muri teatre. Teatre ndi umukinnyi, ndi umwanditsi, nkaba n'umutoza. Kureba mu nganda zose zigize ati usanga hose bigoye, ariko nko muri sinema biragoye. Muri sinema itangira, twe tutangira, njye ntangira sinema 2010 gutyo. Za 2010 filime nyarwanda hari harimo abantu bake, biba ngo kubigeramo byari bigoranye. Nanone nk'umuntu wiga secondaire byari bingoye, naye amateka nakubwiye. So urucanege rwa mbere ni uko mu rugo babanje kubyanga. Mu rugo barabyanga, barandakarira, bavuga ko ngiye mu bintu by'uburara, bavuga ko natungaga umusatsi mwinshi cyane, ubona ko ngo mfite uruhara. Ubu ngubu biroroshye, ubu biroroshye. Tugiye nandi gukina muri filime nasaba kugira umusatsi mwinshi. Inama iraterana ya famiye, biba birebire. Bati tubwire ibyo ushaka tubigwa ari kuve muri filime, ariko ibyo nzi ko bitari gukunda. Kubera yuko nari nzi ubuzima ndimo, nari nzi n'icyo nshaka. Njye natangiye kwimenya ndi umwana, natangiye kwigurira inkweto, imyenda, ibintu byose niga mu wa gatatu primaire. Urumva rero kumbwira ngo va muri bino bintu, nakoze ubuyede, ngewe najya njya gukora ubuyede kugira ngo mbashe kubona imyenda no kujya ku ishuri n'ibindi. Icyo gihe kandi gaga primaire kugira nzamajya muri secondaire nkora ubuyede, bumvuna n'umugongo, ariko sinabivagamo. Najya iza korora nk'inkwavu nkazijyana ahantu ku masambu yacu, najya kuzikorera nkagurisha kugira ngo mbashe kugura urukweto n'ibindi. Ni byinshi kugurisha avoka zo mu rugo, sobanga byacaga intege byari byinshi. Kuba mfite ayo mateka anziritse, no kuba mfite noneho na famiye batari kubyumva, bambwira ngo bivemo tugufashe ibi, kandi mu by'ukuri mbona ko bitakunda kubona bimfasha. So cyari ikibazo gikomeye, mbanza kurwana urwo rugamba rwa mbere. Nigaga mu wa gatanu secondaire, ndabyibuka 2010, nanigiye kujya mu wa gatanu secondaire. Ya 2010 irangira nibwo najya kujya secondaire, 5e secondaire 2016 na 2011. Mumbabarire. So mfata icyemezo mbibabwira, aho ngaho ndababwira ni njyewe rero, reka mbivugire imbere yanyu nka famiye, njyewe uhereye umunsi wa none nzi icyo nshaka. Nzakora filime, nzakora teatre, ubuzima bwanjye bwose bwo kubaho. Mvuye muri uru rugo ngiye gutangira ubundi buzima, nimfe yiringa muzamenye ko data yasize imbwa. Mfata icyemezo cyo kujya muri ghetto, mpindura n'ikigo nigaga muri interna i Butara, aho yitwa muri Safotec Siniafo mpita nza muri ADB Nyarutarama. Mfata inzu hariya hafi za Nyabisindu na umusore mugenzi wanjye, mushuti wanjye, dufata inzu y'ibihumbi 10. Urumva kuva ku ishuri tujya muri ghetto tudafite icyo kurya, tugomba kwishyura inzu. Byari urugamba rukomeye cyane, ariko kuko nari nzi icyo nshaka mbijyamo.
So rero najyaga njageza no kuririmba ugasanga naremye ama hip hop nagiye muri studio twakoze indirimbo ariko hose nagira ngo mbonaho namenera birangira rero kubwa amahirwe nyine ubwo rugamba ndutsinze ndakomeza ndapushinga nza kugira izindi step ngene njye n'amahirwe kumenya nabandi bantu bakamfasha kumekinga another step so kuva icyo gihe kugira uyu munsi wa none hari byinshi cyane birimo rwose nakubwira bikomeye cyane kandi byafasha benshi ya birumvikana ko umaze n'igihe kinini muri cinema ese niki nicye kintu gifatika yaba yarakugejejeho mu buzima nyine bwacu bwa buri munsi tubayemo icya mbere filime cyangwa se theatre kandi mbivuga byose kuko mbikora byose kandi nabizamuriye rimwe biri kuri level navuga itari mbi byampaye mbere na mbere icyo nakwita esprit iri morale nagize esprit ari ukuntu ari kuntu munabaho mu byukuri ukaba ufite ikibazo mu kumufuka uri umukene cyangwa se udafite fana ruguru ariko none ukanapfana no mu bundi buryo buri muhari so muhari ma rero filime na theatre byaranzamwe bya hari ikindi kintu byabatuye muri ngiye byatuye nongera kugira morale kwigirira icyizere no gutinyuka no kumva ko ibi byose byinshi byashoboka cyo ni cyambere muri navuga nageze icya kabiri nuko byongeye kungarura icyizere kuri ya famiye baba ndiwe ndabari bazi ko bavuga ko nta kintu bizamarira ngiye kuba imayibobo ngiye kuba icyo ikirara cyangwa se icyomanzi gusa ikintu cyambere nge nirinze narungu nirinda no kugira imyitwarire mibi so kuva na cyane narabya nanga ikintu cyatuma nkwa itabi kugira ngo hatsajya numbona mu bitabi cyangwa se na nishema ryanjye ukaba ryagira gutaka n'umuryango wanjye ko hari cyo naharaniraga umwe ari umushaka kumara kwati save ni mugeraho ndamubwira ikindi arambonamo kadage arambonamo umukene ugasanga nyine bitangiye kujya gutya na gutya ariko hari inzira nyinshi kumenya kuba kumva ama radio amatangazo atandukanye kuri WhatsApp cyangwa se ukaba ngo ni hehe hari workshop igiye gutraininga abakene ni hehe na casting bakamfata ni hehe nyine ushakashatsi ugenaye nibyo ukora ibyo none tabikoze byo dabifite byose ukagenda gusa mu gihiriri cy'abandi banyarugiye birangira n'ubundi ufeyirinze kuberako dufite muri sinema no mu bindi bisata bindi bya by'ubuhanzi dufitemo ibyiciro by'abantu bigera muri bitatu icya mbere ni umuntu ushaka kuza kugira ngo ngiye gukina mbu umustari bamenye ubundi nirira abana benshi niko yavuga kuko ujye kumukunda bayo mwana ngo sinatwitse mwana ngabana wabariye hanyuma nyuma yo kubaryeza kuzabaruka so nari yabana abaye mustari natwitse ngo hadashye siwa twitse kimwe cya kabiri nabandi baza kunyagwa n'amafaranga nyamaze ukwezi kumwe amezi abiri amezi atatu ahita bivamo ati bya bintu nta kagufuka nta musose ntaga reba kuri ntaga akora prani igihe kirekire aza nkuje gusahura ubu ngubu barusahura mu ndavuga nyine ngo imana yange igende hari abenshi byabatanye muri sinema mbere yacu ubu ngubu ni basa Jehova uri kumva ni basa Jehova none banafite nizi n'abastari akaba dafite n'ubushobozi ko yaje no mu nzu wenda ya 50 akaba dafite n'ubushobozi bwo kuba nawe yakwihaza ko kizina rya namuruse kandi rimutegeka ibintu adafite ku mustari ni kimwe ariko no kwimanaginga kujya ngo ugire izina riruta umufuka wajye umufuka uruta izina kujya kukarubanda akakumenya amafilime menshi ntago ariko kwitwa umukino yego ikindi cya gatatu ni abantu bazamo babifitiye umutima ari ba bantu bavuga ngo nanyagirwa nabwirirwa bansohora mu nzu bakora iki nzabinamba abandi njyewe narya grindazi muri geto n'umuneke nkaryama nkarenzaho amazi ntago ari nkubwira ntago ari ibinyoma byambaga niga muri segonde ba muri geto najya mu rugo kubasura akabati se hano hari ibishyimbo hari ifu y'ubugari watwara ukabijyana kandi wanjye nta birimo njyewe naradepye kugira ngo batanyuzemo ijisho mba naradepye sibyo ibyo byose nuba ngo iyo uzi icyo ushaka ukakinambaho nta kintu kigukoma nta nkomyo uhura nayo yego so rero ibyo bintu bitatu umuntu utabifite
ari nako ibyo byico bitatu mfite mvuze ngiyewe nagiye mbona nagiye nananariza no mubandi nibyo umuntu ashobora kwirebamo niyo miroir umuntu ashaka kwirebamo ndi hehe muri bino byiciro hanyuma ikiciro hisemo nicyo kigena uko ukomeza yego abyumvise cyane Yves atanze isomo ewan iringiri na ryita iryo bihe byose kabisa uri kurikije ntaho utagera ubundi tuguma no kumenya ngo ese ibintu turimo ni bikora bite bikorera he dufite mu Rwanda Rwanda Film Federation ariko wasanga uri muri sinema utanayiza utazi ko ari inzego zikureberera so ugomba kuzimenya kugira ngo wowe ubwawe tumenye ngo turagufite cyangwa turakubona no mu bandi tumenye naho tukubariza naho umenye naho bariza nabandi ihuriro uri mu ihuriro nabandi nibije mu ihuriro nawe bikugeraho nubwo bitakugeraho uyu munsi mu buryo bwihuse ariko burya ni namu bukura mu bandi ibyo byose biraza bikagufasha kubaka cyakintu ushaka so ikindi cyakabiri nabwira abantu uko discipline niyo ya mbere udafite discipline ujya ku ruhande umva uyu munsi byaba uko mu mustari mwaka umwe imyaka ibiri ariko ntiwarenza itanu discipline ni ya mbere hari abantu bazamo bagwa n'abantu wenda bashobora kuba babona mushaka gusaba ruswa y'igitsina nkuko wayigusaba no mu kazi n'ahandi ariko ntawe nibuze tuvuga ngo ngo ba abantu ngo abashaka ngo abantu ngo bigende ngo guri cyangwa sinzi sibyo ntabwo uzi ariko se nta wundi byabayeho yagiye gusaba akazi muri mu kigo runaka kindi so menya ko ibyo biba hose ahubwo umenye ukuntu resist kuko kugira inyota ni kimwe ariko no kumenya kubana nayo ni ikindi yego so ikindi nababwira ngewe uyu munsi wa none wenda abantu bashobora ngo kukingo yive tutamuzi hari ushaka gutaba arasa kintu izi filime ariko nyamara mu bantu benshi bakina wasanga arimo abanyeshuri banjye y'urwobona icya kabiri ngewe nahisemo gukora filime zijya hanze igihugu cyane kuruta gukora amafilime ari hano akenshi tubona lokali ni ukuvuga ngo nibyo nabyo abantu mujye babimenya kwitse filime nyarwanda zihagaze he ku ruhando mpuzamahanga hari abanyarwanda dufite bakora amafilime birwa ibikombe imidari muri Amerika mu Bufaransa mu Budage mu Bwongereza isi yose ngira ngo murabizi ko numwe byashize filime yabaye yigeze kuba ya mbere ni 2018 ugira ngo harya sine bari kwibuka ya Joel Karekezi Mass of the Jungle yabaye ya mbere muri Afrika ariko usanga abantu batagize kandi bitungwa ari muri sinema siyo yonyine hari izindi filime nyinshi cyane akazamakosa abantu bakora bakavuga ngo zira filime zabo ngo ni amateatre ni amateatre se ndakwiye ko teatre ari amakosa yo muri filime uzajya ari ukora igifilime ukora igifilime kibi ni filime nimara kubiha nimara gupfa ngo ni igiteatre ukina ibintu bikina nabi ngo ni teatre ushingira kuki teatre ni Rwanda ubwarwo rufite amahame ngenderwaho rufite amabwiriza rufite ukuntu rwubatse ngiye mbikora byose nanakubwiza ko teatre iragora kurusha filime umukinnyi wa teatre ntahana buri n'uwa filime wa teatre abari imbere cyane ngiye no mu byose ko nanabibayemo teatre niyo yampaye amafaranga menshi kuruta muri filime kujya kuno munota nta mafaranga arimo afatika menshi kuko ni uruganda rugisa urimo ku Rwanda ntambara rwibuka ko irimo kugenda birushaho kuba byiza so nkorera kuva ntangira kugira uyu munsi none harimo filime mu teatre harimo nagiye mbibona so ariko teatre igira amafaranga kandi teatre iravuna kuyikina biravuna bisaba ibindi bintu byinshi mujye muri filime urabyuka gushyira imbere ya kamera kati subiramo imbere bano tukona filime yarangiye imeze neza ariko buriya ibanga riba mu ikinamico iyo byishye imbere y'abantu busebye bo wiciye na bagenzi bawe yes nitwa Umoza Kim tugiye kuzajya tubana mu kiganiro Pep Talk aho tuzajya tuganira n'abantu bamwe na bamwe bafite aho bavuye ndetse n'aho bageze muri ubuzima bwa buri munsi tubayemo mu buryo bwo gufasha sosiyete nyarwanda kiganiro kikazajya gica ku Ireme TV online Do I got time some none? Stay in touch.